Yaravuze ngo muvuga ko mukunda imvura, nyamara yagwa mugakoresha imitaka muyigendamo. Muvuga ko mukunda izuba, ariko mugashaka ubwugamo iyo rivuye. Muvuga ko mukunda umuyaga, ariko iyo uje mufunga amadirishya yanyu. Niyo mpamvu ngira ubwoba iyo mumbwiye ko munkunda. Bob Marley yaravuze ngo imipaka yawe ni ibitekerezo byawe gusa. Aranavuga ngo izamure, shyiramo akabaraga, kuko nutabikora nta muntu uzabigukorera. Bob Marley yaravuze ngo rimwe na rimwe igihe nyacyo abantu bapfa bakigitegereje. Nibyo duhora tubabwira ngo ibyo ukora bitangire none. Bob Marley yaravuze ngo ibintu bikomeye abantu bagezeho byagiye bigerwaho mu bihe byari bikomeye. Nta kintu cyiza gikomeye wageraho uri ahantu hamwe utuje gusa. Ibintu bikomeye bigerwaho mu bihe bikomeye. Bob Marley yaravuze ngo intsinzi ntiyakwizanira, uba ugomba gusohoka ukajya kuyishakisha. Aranavuga ngo uko ukora cyane ku bintu runaka ni nayo ngano y'ibyishimo uzagira umunsi wabigezeho bivuye mu mbaraga zawe. Ni ukuvuga imbaraga utakaza mu kazi ni nayo ngano y'ibyishimo uzagira umunsi akazi karangiye. Bob Marley rero avuze ngo ubuzima ni umuhanda munini wuzuyemo ibimenyetso. Iyo uri kugenda unyura mu mikoki, ukanyura ku mabuye ashobora kugusitaza, ariko ibyo wanyuramo byose ntukagore ubwonko bwawe. Yaravuze ngo ntugahagarare kuko unaniwe, uzahagarare kuko wabirangije. Bob Marley yaravuze ngo formule ni imwe: kanguka ufite umugambi, hanyuma ujye kuryama unyuzwe n'uko umunsi wagenze. Ibindi byose wifuza ngo uzabigeraho. Yaranavuze ngo itandukanye na Sekibi ukoresheje urukundo. Bob yaravuze ngo kora ikintu cyiza uyu munsi, ejo hazaza hawe hazabigushimira. Aranavuga ngo ubuhangange bw'umuntu ntiburi mu mitungo afite, ahubwo ni mu bunyangamugayo bwe n'uburyo ashobora guhindura abamuri impande mu buryo bwiza. Bob yaravuze ngo utuntu duto nitwo dukora iminsi ikomeye. Aranavuga ngo kubera ko wishimye ntabwo bivuze ko uwo munsi ari mwiza cyane, ahubwo nuko warebye kure y'ibibi byawo. Bob yaravuze ngo bizaba bigoye yego, ariko kuba bikomeye ntibisobanura ko bidashoboka. Yaranavuze ngo umunsi urekeraho gusiganwa niwo munsi wari butsinde irushanwa. Bob niwe wavuze ngo umugabo wa mbere w'ikigwari ni wa wundi uzamura urukundo rw'umukobwa nta ntego yo kumukunda afite. Bob yaravuze ngo wapfa urwanira ubwigenge aho kuba imbohe ubuzima bwawe bwose. Yaravuze ngo ntukizere abantu bafite ibyiyumvo bihindukana n'ibihe, izere wa muntu uhorana ibyiyumvo bimwe kabone n'ubwo ibihe byahinduka. Bob yaravuze ngo umuntu ntashobora gukora adafite Imana. Nk'uko ukenera amazi iyo ufite inyota, ntushobora kugenda udafite Imana. Bob yaravuze ngo umuziki wanjye uzahoraho iteka. Birashoboka ko ari ubucucu kubivuga, ariko iyo ufite ibimenyetso urabivuga. Umuziki wanjye uzahoraho. Bob Marley yaravuze ngo ntukwiye gushyirwa hasi n'ibikubaho, ahubwo ukwiye gukoresha ibikubaho nk'ibikuzamura aho kugushyira hasi. Yaranavuze ngo ntugace urubanza utaraca urwawe. Aranavuga ngo sindi mu ruhande rw'abirabura cyangwa abazungu, ndi mu ruhande rw'Imana. Bob yaravuze ngo ntuzategereze ko Imana igukorera ibyo udakorera abandi. Nibyo nyuma nababwira ngo niba hari abantu basuka amarira ku bwawe, nawe witegura amarira mu minsi iri imbere. Niba hari abamwenyura ku bwawe, nawe witegura ibitwenge mu minsi iri imbere. Ntuzategereze ko Imana igukorera ibyo udakorera abandi. Bob yaravuze ngo ntugategereze amahirwe, amahirwe akurikira ba bandi bayashakira inzira. Yaranavuze ngo amafaranga ni imibarwa, ntajya yuzura, ntushobora kubona aguhagije. Niba rero ibyishimo bitangwa n'amafaranga, kuri Bob Marley uzarinda upfa ugishakisha ibyo byishimo utarabigwiza, kubera ko amafaranga ntajya agwira. Bob Marley yaravuze ngo umukobwa ashobora kuba atari icyamamare cyangwa se ari ihoho, ariko niba agukunda agatuma umwenyura, n'iki kindi gikenewe? Yaranavuze ngo ibigeragezo si ukugaragaza intege nke zawe, ahubwo ni ukumenya imbaraga zawe uko zingana. Aranavuga ngo urufunguzo rwo kubigeraho ni ugutumbira intego cyane kurusha uko uhanga amaso inzitizi. Hanyuma amagambo yose Bob Marley yavuze, reka nyasoreze kuri iri ngiri. Yaravuze ngo ibihe bikomeye ntibijya birangira, ariko abantu bakomeye bo bararangira. Nakongeraho n'iri ngiri: uyu mugabo yaravuze ngo ibyo ukeneye byose burya biza igihe cyabyo cyageze. Ntuzitege ko ibyo wifuza bizaza muri cya gihe ubyifuzamo, bizaza igihe cyabyo nikigera. Abantu bamara imyaka myinshi bababaye kuko bashaka kwihutisha igihe, kandi ntabwo bishoboka. Ntugahangane n'igihe, wowe ukora ibyo usabwa, igihe nikigera bizasobanuka. Yaranavuze ngo ntawe umenya ko ari umunyembaraga kugeza igihe kuba umunyembaraga ariyo mahitamo yonyine afite. Bob yaravuze ngo amafaranga yagura byose, ariko ntiyagura ubuzima. Aranavuga ngo iyo umuryango umwe ufunzwe, menya ko haba hari indi miryango igiye gufungurwa ku bwawe. Aranavuga ngo uburyo ushimisha abantu bahaze barenzwe, abababaye ntabwo bajya bishima. Ntabwo wanezeza umugabo ushonje cyangwa ufite ubwoba. Bob yaravuze ngo ubuzima ni nka filime, buri wese agira igice agomba gukina. Icyiza kirimo ni uko wowe ubwawe ushobora guhitamo agace wakina n'uburyo wagakinamo, ukabiharanira ukabigeraho. Aranavuga ngo buri wese agira Babylon ye. Ibikubangamira bishobora kuba abantu, bishobora kuba ibintu, nawe ubwawe ushobora kwibera Babylon. Ikibazo si Babylon yawe, ikibazo ni uburyo ubana nayo. Aranavuga ngo abadayimoni nta bubasha bamfiteho. Dayimoni iba iruhande rwawe, ndetse musangira byinshi, mukanahana ibiganza. Dayimoni iba ifite igice cyayo cyo gukina, nawe ukagira igice cyawe cyo gukina. Dayimoni yakurangiza iyo utayizi, ariko iyo wayimenye ntacyo yagukoraho. Ni byiza rero kumenya dayimoni yawe, ukabana nayo yize. Aranavuga ngo Imana yashyize ku isi kugira ngo ngire icyo nkora, nta muntu washobora kumpagarika ntaragikora. Imana nishaka kumpagarika nzahagarara.